Ashimwe kanya Yesu nahimazwe tutamenya ijambo ry'Imana afite insanganyamatsiko kugira ngo tuvure n'ibizira kugira ngo abandi binjire kandi tuze dusenge nyagasani Imana yacu Imana izira neza z'umwaka twese tutagushimye twabimbaje mu cyubahiro tushimye ko Imana igira neza tushimye ko Imana ibana natwe mu rurimi kutinda nyagasani waturinze mu cyucu tudata twese ubu igitondo gitabo gushimiye ushima tukajya no munsi twizina ryawe ushimye ni ryawe niyo mpamvu akanya ntakore data twese isaha yitagaye mwuka wera kugira ngo aze agutandukane ahantu data wa twese reka tubone ibirindi yawe data wa twese igendagenda hanze ukaze kuri Imana kandi kugira ngo tujye kumva data wa twese reka ryo cyo mu Kristo abafanye ko bamwana Kristo zakoze Haleluya Imana nishimwe abatanzi amanze nivuge twa mujyanama Abrahamu umugabo w'umugore umwe n'umwana umwe Imana yaduhaye madamu Marumukazi Clementina ibirenze ibyo Imana iduhaye umugisha Haleluya insanganyamatsiko mfite nk'uko nayibabwiye dukuri bizira imbere yacu kugira ngo abandi binjire Haleluya dukuri bizira imbere yacu kugira ngo abandi binjire kugira ngo abandi bashaka kuza mu nzu y'Imana abandi bashaka kuza gufatanya natwe uyu murimo binjire ariko ntabwo baza rero tubona ibizira ahubwo mbere ya byose tumanze dukureho ibizira niba turi kuririmba turirimbe ariko tumanje gukuraho ibizira nibwo n'abandi bazishimira kuza kuririmbana natwe Haleluya Imana tugire neza tubane mu mwanya fasha tubane mu mwanya umwe reka dusome amagambo turasanga mu rwego rw'ubwanditswe na Luka igice cyaho ni cya 11 ku murongo wa 52 ubutumwa bwiza ubwanditswe na Luka igice cyaho cya 11 ku murongo wa 52 abafite ibirano by'iyange ni kuri paje ya 75 umutwe w'amagambo agira ati Yesu ahana abafarisayo n'abigisha amategeko ku murongo wa 52 muzabona ishyano abigisha amategeko mwatwaye urufunguzo rw'ubwenge ubwanyu mwinjira n'abashakaga kwinjira mwarabubujije nuko asohotse batangira abanditsi n'abafarisayo batangira kumuhataniraho cyane no kumwiyenzaho ngo bamuvugishe byinshi bashaka kumutega kugira ngo bamufateho ijambo rizamushinja twakiza amagambo y'Imana Haleluya Imana yacu tugire neza muri iki gice atubwira ngo muzabona ishyano Haleluya atubwira ngo tuzabona ishyano twebwe abigisha amategeko Haleluya tuzabona ishyano twebwe tuyobora abandi ariko twatwaye iki urufunguzo rw'ubwenge Haleluya Imana ngo tuzabona ishyano
twebwe turirimba ahina twe turirimba tutabishaka tugatuma n'abashaka kutureberaho kugira ngo baze tugatuma bataza mu nzu y'Imana. Aleluya. Ijambo ry'Imana ryo kutubwira ngo tuzabona iki? Ngo tuzabona ishami. Imana itugire neza, Imana itube hafi ngo muzabona ishami. Aleluya. Abantu bigize abanyabwenge bigira abayobozi bandabishoboye. Aleluya. Dutuma bashakaga kwinjira batazi. Aleluya. Ntabwo twaba twabana hariya hepfo umuntu ari kutureba ngo ku cyumweru ahindukira aze aho tujye guteranira aze tumubwirize buri munsi. Aleluya. Niyo wari tuzabona ishano niyo twatwaye urufunguzo rw'ubwenge. Aleluya. Twatwaye urufunguzo dutuma bashaka kwinjira bataza mu nzu y'Imana. Aleluya. Imana itugire neza. Nitwaririmba turirimba turabanyakuri. Aleluya. Kugira ngo n'uwicyari inyuma yumva nituririmba mbere y'umugiyemo yumve nawe yaje kutenya natwe umurimo uri muri we. Aleluya. Twebwe bakora abandi imbuto rero twebwe turi inzandiko. Aleluya. Abaririmbyi turi inzandiko, abanyamasengesho turi inzandiko. Aleluya. Ntabwo wabwira umuntu ngo uri umukozi w'Imana kandi ko uri gukora ibya Satani. Aleluya. Ntabwo wabwira umukozi w'Imana ubikorera mu rusengero ariko hanze hahandi kamera zigukureba bari kubona uri umunyabyaha. Aleluya. Ntabwo waba uri umukirisitu, ntabwo uri umuririmbyi kandi ugera hanze ugacira abandi imanza. Aleluya. Ugera hanze ugacira abandi imanza. Twagera hanze tugacira abandi imanza. Twagera hanze mu mwanya wo kubwiriza ubutumwa bwiza abo tukaja mu gukirana imanza. Aleluya. Imana itugire neza. Imana itugire neza. Byaba ari igihombo. Aleluya. Byaba ari igihombo kuba twirwanya mu izina ry'Imana ariko twagera hanze we tukaba mpangara ubuhanga. Aleluya. Twagera mu kazi twirwamo ka buri munsi tukaba mpangara ubuhangare aho kubwiriza iby'Imana abasaba tukurondera runaka batajya tuzimira ibindi runaka njye warambishwa kubisha. Aleluya. Iyo turi kuririmba ntabwo mfasha wafashe utesi kandi ntabwo utifashije. Aleluya. Imana itugire neza rero, Imana itube hafi, Imana iturinde, iturengere, ituge gukora ifunguro ry'ubwenge, ahubwo twese tube abera b'Imana kugira ngo n'abatureba baze. Aleluya. Turakwiye kubera abandi urugero rero, wabereye urugero rwiza abiwawe mu rugo n'umwana wawe yaza agukurikiye kandi n'umwana wawe yagira agakiza ku bwawe. Kandi tweze imbuto abadamu bacu cyangwa se abagabo bacu cyangwa se ababyeyi bacu baza ku bwacu. Aleluya. Ariko ntabwo waba umudamu wanjye ngube utangire imbuto ngo ngewe nindangiza mukurikire. Ntabwo byabaye. Buriya mwene data kuba yafashe inzira yo kuza muzika izina ry'Imana ni uko umudamu we hari imbuto nziza mwerera arangiza batureka ze kureba ahantu usengera ntabwo baterana. Aleluya. Imana itugire neza rero, Imana itugire kuba mu ijambo, Imana itugire kuba hehe mu ijambo. Ngo nuko asohotse abantu tugerageza ni byinshi n'ibindi kwisha ni byinshi ariko ibyo byose turasabwa kugira ute kubyitaza kandi tukabitambuka amahoro. Aleluya. Icyo tugomba gusaba Imana imbaraga kugira ngo ize iturwanirire. Aleluya. Niwagera mu nzira bagashaka kukwiyenzaho utambuke wigendere, nubwo biba bigoye, nubwo biba biruhije, ariko icyaba cyiza ni uko wakwitambukira
ukigendera ukabima amatwi. Haleluya. Wasanga urimo kuvuga ukabihorera ukabima amatwi, icyo gihe ubona yuko uri umwana w'Imana. Haleluya. Icyo gihe bamenya yuko hari icyo wasomye, icyo gihe bamenya yuko hari icyo uzi. Haleluya. Icyo gihe abantu babona yuko hari imbuto nziza ikurimo, icyo gihe bamenya yuko hari uwo wamize. Haleluya. Mugeze bavuze ngo bari bigiye basaba ngo oya ntibikabe biteza abantu babiri niba dukorera Imana mureke twere. Haleluya. Niba dukorera Imana mureke twere kandi tubikore tubikunze, kuko hari ingororano nziza, hari ingororano zateguwe kubemerera Umwuka Wera. Haleluya. Hari ingororano zateguriwe abana b'Imana. Haleluya. Bakunda batindire ndakora gitwari kandi ndakora nk'umusore. Reka dusoreze ku magambo ari hirya mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya cya 4 umurongo wa mbere. Afite biriya yanjye ni paji ya 714A. Igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 4 umurongo wa mbere, paji 714A. Kadusabe umuntu ahageze ahadusomere ahere ku murongo wa mbere ageze ku wa 4. Imana y'indinga Abayuda mu myanya. Uwiteka aravuga ati, Isirayeli we, nugaruka aba ari njye ugarukira. Uwiteka aravuga ati, Isirayeli we, nugaruka aba ari njye ugarukira. Nukuraho ibizira byawe bikava mu maso, ntuzongera kujarajara, kandi uzarahira uti, ndahiye Uwiteka ihoraho w'ukuri, utabera kandi ukiranuka, maze amahanga azihesha umugisha muri we, kandi muri we nimo bazishimira. Ibyo nibyo Uwiteka abwira abantu b'i Buyuda n'ab'i Yerusalemu ati, nimurime imishike yanyu, kandi ntimukabibe mu mahwa. Mwikebere Uwiteka, kandi mukebeho ibikoba bitwikiriye imitima yanyu, mwa bagabo mwe b'i Buyuda n'abaturage b'i Yerusalemu. Uburakari bwanjye butazaza bumeze nk'umuriro, bugatwika kandi ntawabasha kubuzimya, bitewe n'ububi bw'ingeso zanyu. Twakire neza amagambo y'Imana. Imana ubugeni bw'aya magambo adusome. Haleluya. Aya magambo abe ayanjye, aya magambo abe ayawe. Haleluya. Umurongo wa mbere haravuga ngo Uwiteka aravuga ati. Haleluya. Uwiteka aravuga ati. Haleluya. Aha hantu ugiye kuhasoma neza, aravuga ngo Isirayeli we, baririmbye bitavuma Kristo bitavumana na Senesi bitavumuwe. Haleluya. Ntabwo ari kubwira Isirayeli muri aka kanya, kuri iyi saha ari kubwira njyewe nawe. Haleluya. Muri aka kanya arakubwira kandi nanjye ambwira.
Uwiteka aravuga ati Isirayeli we nugaruka aba ari njye ugarukira. Haleluya. Nitugaruka tugarukire Uwiteka, niwagaruka ugarukire Imana yacu. Niwagaruka Isirayeli we banyamasengesho nimwagaruka, niwagaruka ugarukire. Haleluya. Ijambo ry'Uhoraho niwagaruke. Haleluya. Mugaruke ariko niwagaruka ugarukire nde? Reka kanya gakurikira Uwiteka. Niba hari aho wageze ukumva usubiye inyuma, niwagaruka ugarukire Uwiteka. Akanya nkaka igitondo nk'iki niwagaruka ugarukire Uwiteka. Niwagaruka muri korali ntugarukire umuntu, ahubwo ugarukiye Uwiteka. Niwagaruka mu murimo wayo uze ugarukiye nde? Uwiteka. Haleluya. Niwagaruka ugarukire nde? Uwiteka. Imana itugirire neza. Niwagaruka Uwiteka hanyuma nawe ntugaruka ari njyewe ugarukire. Haleluya. Nukura ibisa byawe bikamba mu maso. Ngo niwagaruka ugakura iki? Ibizira byawe bikamba mu maso. Nitwagaruka Uwiteka ariko nitwagaruka ibizira tukabona ibizira byacu bikamba mu maso. Imana itugire neza. Ngo ntuzongera kujarajara kandi uzarahira uti haleluya. Ngo niwagaruka ntabwo uzongera kujarajara. Haleluya. Niwagarukira Uwiteka ntabwo uzongera kujarajara. Niwaza uzi ikikuzanye, niwaza uzi ikikuzanye mu nzu y'Imana, ntabwo uzongera kugira uti, ntabwo uzongera kujarajara. Ntabwo tuzongera kujarajara. Nitwagaruka tuzi ibituzanye, ntabwo tuzongera kugerageza ukundi. Haleluya. Niwamara gufata umwanzuro ukavuga uti Uwiteka ndagarutse, ntabwo uzongera kugerageza ukundi. Niwaba utinze njya kuririmba njye mu murimo w'Imana, njyewe nikoreye ibyanjye, mfashe ibitabo byanjye, ndagarutse, ntabwo uzongera kugerageza. Haleluya. Imana itugirire neza, Imana itube hafi, Imana itinde kugerageza. Ariko nitwagaruka ntabwo tuzongera kugira. Nitwagarukira Uwiteka twamaze gukura ibizira byacu mu maso he. Twamaze gukura ibizira byacu mu maso h'Uwiteka, ntabwo tuzongera kugerageza ukundi. Haleluya. Ntabwo tuzaganira hanze ngo tunegure mugenzi wacu. Haleluya. Kuko tuzaba twagarukiye Uwiteka. Kuko tuzaba twagarukiye Uwiteka, ntabwo tuzongera kujarajara ukundi. Imana idufashe, Imana ifashe, kandi nawe igufashe. Imana itugirire neza. Ntabwo tuzongera kujarajara ukundi. Kandi ngo ndahiye Uwiteka uhoraho w'ukuri, utabera kandi ukiranuka, maze amahanga azihesha umugisha muri we, kandi muri we nimo bazishimira. Haleluya. Uwiteka nibo tuzishimira, nta handi ho kwishimira Uwiteka. Haleluya. Nta handi dukura amahoro, nta handi dukura umunezero, nta handi turuhukira imitwaro usibye hehe? Uwiteka. Haleluya. Uwiteka honyine niho turuhukira. Uwiteka honyine
niho turuhukira imitwaro yacu, niho tuzana za byaha byacu. Haleluya. Umuntu wamushyira ibyaha byawe ukabimuganira, ariko wabimubwira urumwe, nyuma y'isaha wabisangana abantu bose. Haleluya. Ariko Uwiteka niwe nyiri kubikira ibanga. Haleluya. Wowe n'Uwiteka niwe utakuvamo. Umwana w'umuntu yakuvamo, ariko Uwiteka ntashobora kukuvamo. Ushobora kubura Imana ikaguhisha, Imana ikakugirira ibanga, ariko umuntu wawe yakabimenya yagutaranga umusozi wose. Nta handi kudakwibera ni mu Uwiteka, nta handi ubwihisho buri ni ku Uwiteka honyine. Haleluya. Abiringira abantu ni ubusa. Haleluya. Ushobora kwiringira ni Uwiteka. Imana itugirire neza, Imana idufashe, Imana idukomeze. Umuntu yabihemukira, ariko Imana yacu mwagiranye igihango ntishobora n'umunsi n'umwe. Sinabona umuntu wajyanye igihango n'Imana ngo hanyuma imuhemukire. Muri uru rugendo mu myaka maze muri umurimo w'Imana, nta muntu nabonye wagiranye igihango n'Imana ngo hanyuma Imana imuhemukire n'umunsi n'umwe. Iyo uhuye n'amakuba, Imana ifite uko ihagutambutsa. Wahura n'ikigeragezo, Imana ikagigutambutsamo ukahatambuka wenyine. Haleluya. Nta muntu Imana yapfa guhemukira, yayemereye ari kumwe nayo kandi ayizeye. Haleluya. Mugarukire Uwiteka, nimugaruke bwoko bw'Imana. Ngo ibyo nibyo Uwiteka abwira abantu i Buyuda n'ab'i Yerusalemu ati: nimurime imishyike yanyu kandi ntimukabibe mu mahwa. Haleluya. Ibyo nibyo Uwiteka abwira abantu bikavuga. Haleluya. Ibyo nibyo Uwiteka bitubwira, nta wundi ari kubwira. Haleluya. Ni twebwe ari kubwira ngo niturime imishyike yacu. Haleluya. Ngo kandi ntitugatere imbuto mu mahwa. Haleluya. Ngo ntitugatere imbuto mu mahwa. Tukaririmbire hehe? Mu mahwa. Ntitugakore umurimo w'Imana mu mahwa. Haleluya. Turime imishyike yacu. Imishyike yacu ni ukwiyeza, tukihana ibyaha byacu byose. Haleluya. Ni ukwihana ibyaha byacu, niko kurima imishyike yacu. Ntabwo waririmbira mu mahwa. Haleluya. Mbere se waririmba abantu bagafashwa kandi hariho kuri urucumu, ariko twihane tukabera bose urugero rwiza, twaririmba abantu bakanezerwa, ariko ntabwo twaririmbira hehe? Ku byaha. Haleluya. Ntabwo waririmbira ku byaha ngo n'ijwi ryawe rigororoke. Haleluya. Iyo uririmbye wumva sinzi ibyo urimo, iyo uri kuririmbira hehe? Mu mahwa. Ariko iyo uri kuririmbira ahantu warimye wiyejeje ibyaha, uraririmba ukumva ko nawe ugize ute? Uririmbye. Ukumva ko ijwi ryawe hari aho rigeze, ukumva ariko indirimbo bituma utajya mu ndirimbo. Hari benshi ukoze hehe? Ku mutima. Haleluya. Turime imishyike yacu. Mbere gutera imbuto hehe? Mu mahwa. Twihane ibyaha byacu. Haleluya. Turime tubikunze. Haleluya. Imana itugire neza kandi Imana idushoboze. Ngo mwikerere Uwiteka kandi mukereho ibikoba bitwikiriye imitima yanyu, mwa bagabo mwe b'i Buyuda n'abaturage b'i Yerusalemu. Uburakari bwanjye butaza bumeze nk'umuriro
tugatwika kandi ntawabasha kubuzimya bitewe n'ububi bw'ingeso zanyu. Haleluya. Ari guhamagara abagabo, abagore, abana ngo tugaruke. Haleluya. Ari guhamagara buri wese. Haleluya. Uwiteka ari guhamagara umuntu umwe, Uwiteka ari guhamagara umujyanama wenyine, Uwiteka ari guhamagara Teofili wenyine, Uwiteka ari guhamagara Mama Gadi wenyine, ahubwo Uwiteka guhamagara twese uko turi hano. Haleluya. Imana idusange, Imana idusanganire muri aka kanya. Haleluya. Uwiteka ari guhamagara ngo tuze uburakari bwe butaraza. Haleluya. Ngo kuko nta cyabasha ubuzimi. Haleluya. Uwiteka yarakaye, nta wabasha kugira ute umukoma imbere. Niyo mpamvu tubwira ngo twireze, twihane, dukiranuke muri byose, twiyambure umwambaro wa kera, twambare umwambaro mushya. Haleluya. Twibuka aho twavuye, tukagwa, twihane. Haleluya. Niba wavuye ukagwa, wihane. Niba hari abasubiye inyuma, wihane. Niba hari abazi kuririmba, bose wihane. Niba wazi gukorera umurimo w'Imana, wihane. Niba hari ibyaguciye intege, ukagukura mu mwuka, uze wiyaze mu mutima wawe. Niba utakiranutse, uhaguruke dufatanye gusenga muri aka kanya. Niba hari ibyagusubije inyuma, ukagukura muri uru rugendo. Niba hari abaguciye intege, ntubabarire, uhaguruke dufatanye dufatanye gusaba Imana imbabazi. Niba hajya gukora kandi bishoboye ntubikore, uhaguruke dufatanye gusenga muri aka kanya. Muri iki gitondo haguruka dufatanye gusenga. Haguruka njyewe nawe dufatanye gusenga kuri iyi saha. Haguruka mwene data, kandi duhaguruka ngaha musinzi n'urubanza. Davuga turirimba umuririmbyi wa 405. Niba hari utsinzwe n'urubanza, akumva ko hari abo yasubiye inyuma, akumva hari ibyamuciye intege, ufatanye umuririmbyi wa 405. Muri ijambo ry'amahoro isikuru byifuza 405. Saloma akunda gufungurire.
Haleluya. Tugeze Imana yo wabwiwe n'ibyo wabwiwe Abafarisayo barabwiwe n'intangiriro nyuma za mishano ntabwo bafashe urufunguzo rw'ubwenge barabugumana batuma abantu batinjira. Hari impamvu yatumaga abantu batinjira nuko ari bo batumaga batinjira nuko nta mbuto babereye. Haleluya. Kandi ijambo ry'Imana riratubwiye ngo rikubwira Isirayeli ko agomba kugaruka. Isirayeli turagera yarabwiwe ko uyu munsi twabwiwe kuko
tugomba kugarukira Uwiteka. Buri wese yirinde mushike wiwe. Buri yavuze neza ati ngo mwirinde imishito yanyu bako mutarige cyo gushaka iki turushaka Imana. Kandi ngo twere kurira imbuto muki mu mahwa. Yaba byakunda watuje mu mahwa ntabwo zahite zakwera. Tuzi wa muri wasohoye imbuto zimwe zikamera mu kara izindi mu mahwa ariko zabaye neza n'imbuto zahibwe ku butaka bwiza. Mureke rero tukore imbuto zikwiriye abihamye. Imbuto izo mbuto imwe yera 100 indi kera iki 100. Imbuto ziragwira ziratubuka. Haleluya. Mureke tuba bwizo mbuto. Asenga Imana. Mana data twese uri mu ijuru turagushimiye ku ijambo ryawe kandi dushimiye ku bwoko bwawe. Nukuri ijambo ryawe tuganeze ngo nimwumve ijambo ryanjye muri muzinangira ibiti, ahubwo ngo muzahindukire ngo mureke ibyaha byanyu ngo muhindukire Uwiteka Imana yanyu. Ubwoko bwawe natwe turahindukiriye. Nukuri aho twaguteye umugongo nukuri turahindukiye kandi ijambo ryatubwira neza ngo dore umuntu yari umugongo nanjye nzatera umugongo ariko nimumpindukire nanjye nzahindukira. Turahindukiye rero wanjye buri umwe wese aho yageze gucumura hato na hato. Nukuri ari imivugire yacu twaracumuye, ari imikorere yacu twaracumuye, ari imitekerereze yacu twaracumuye, ndetse no kureba nabi kwacu twaracumuye baratubaho. Reka gukora kitacari mu kudushyira ku gitero cy'abakiranutsi. Reka ureko gutera imbuto mu butaka bwiza utirinde gutera imbuto mu mbaho. Usanga abarinzi, usanga abayobozi, usanga abakristo, usanga abanyamasengesho, itorero ryawe twese usange utugirire neza. Arega ijambo ryawe ko tuganira ngo icyo tugambiriyeho si ikibi ahubwo ni icyiza. Ni ukugira ngo duhindukire buri wese ava mu ngeso zabi ajye mu sanzure yawe, ajye mu muco wawe usanzure, maze umuco wawe utumurikire. Atange se mu ijuru turaje rero ubwiza bwawe kugira ngo Mana tugenze uko ushaka, kandi icyo dushaka hose ikibi ni icyiza, kandi utugire n'abantu bundi. Ni ukuri tuba ikibumbano cyawe cyiza abandi bishimira nabo bishimira. Komeza utugire neza, uturinde kudutera umugongo, uturinde gusubira inyuma, uturinde gucika iriya gutereruka. Tugusaba imbaraga kugira ngo Nyagasani izi mbaraga zawe zibane natwe, haba mu kugenda kwacu, haba mu mikorere yacu, imivugire yacu, twese twambaye imbaraga ze. Komeza kutwara imbaraga kugira ngo tugira neza. Buri wese umugisha wawe, umugisha uruta byose tubonera mu isi, umugisha wo gukunda no kumenya no kugukorera by'ukuri niwo nsabira ubwoko bwawe nanjye nisabira, kugira ngo uza kudusoroma imbuto, uzakudushaka imbuto, agasoma imbuto, aho kugira ngo azahabwe aho asoroma imbuto, n'udasoroma imbuto maze iyo imbuto tuzafatanye nabo guhimbaza Data wa twese uri mu ijuru. Haleluya. Icyubahiro ni icyawe kandi nawe ukomeze bwaguke, ingoma yawe ikomeze yaguke mu bwoko bwawe. Reka umugaragu wawe umuhe umugisha wahaye ijambo ryawe Mama ritugezeho, kandi aho yakura umusubizo kare ibiciro 70, kandi natwe twabyakiriye tugiye kubyakira mu izina ryawe, maze tubyumve nitumara kubyumva tubyumve. Uturinde Satani dusahura ijambo ryawe, uturinde Satani utuyobya inzira, tukareka kubiba ubutaka bwiza tukabungamo, tukareka kugira mu nzira nziza tukanyura mu nzira mbi, tukareka gukora ibyakwiriye, tukareka gukora ibikwiriye tugakora ibidakwiriye. Nyakubahwa ku ngoma uturengere kandi ukomeze kuba mu ruhande rwacu, kugira ngo uzaza kutujyana mu bwami bwawe. Ni mu izina ry'Yesu Kristo murakoze. Amen.